Ariko mu gihe utatandukanye nayo, ukomatana nayo, Imana irambwiye ngo ije kuguha ibyo wategereje, ije kuguha ibyo wasengeye, ije kugukiza indwara wari ufite. Uko wizeye Imana ntujye mu bapfumu, uko wizeye Imana ntuyireke, ahubwo ngo wirwanirire ukayitegereza ugatindana nayo, akira gukira mu izina rya Yesu. Imana ishimwe, ihabwe icyubahiro. Nawe wari warategereje ubukwe ukabubura, Imana ije kubuguha kuko uticiriye inzira ngo wishingire. Nawe wategereje Imana ukavuga ngo reka mfashe imfubyi n'abapfakazi, Imana nawe uje mu byawe uje kugufasha. Imana ishimwe. Imana ni data wa twese mwiza, izi ntege nke zacu, se w'umwami wacu Yesu Kirisito, Imana ishobora byose, tindana nayo ize kukugirira neza. Amen, amen. Turabasuhuje abadukurikiye muri uyu mwanya, abakurikiye Mukakarangwa TV. Twongeye kugaruka kuganira ku ijambo ry'Imana. Maze iminsi mbuzeho gato, nari narabyaye, ariko twongeye twagarutse kuganira. Imana abanye nanjye byara neza, iranyiyereka, ndayishimiye. Ku bw'ibyo rero twagarutse kuganira ku ijambo ry'Imana nzanye, ni ijambo rikomeye cyane. Ariko mbere yo kuriganira reka tubanze dusenge. Mana ishobora byose, turakunezererewe, ugira neza kuko udukunda, uri ibyiringiro by'abakwizera, uriho uzahoraho, ngoma yawe ntabwo izahanguka. Haleluya, turagushimiye ibyo wadukoreye. Abanye nanjye ntwite mbyara amahoro. Hari n'abandi bari batwite wagiriye neza, hari abarwayi wakijije, hari abashonje wagaburiye, hari abandi babuze ubwishyura bishyurira bw'amazu, hari abo wakoreye igitangaza. Buri wese mu buryo yakubonye turagushimiye. Haleluya. Mana, tugiye kumva ijambo ryawe, uru rukuze udufashe, fasha abo mu Rwanda badukurikiye, fasha abanze badukurikiye, tubere Imana muri byose. Tuguhaye ikaze mu izina rya Yesu wabambwe nimwe gusa, amen. Haleluya. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko mfite korasi iri kumfasha naririmba umunota umwe ivuga ngo kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye. Kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye, ni ibanga rihambaye. Kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye, ni ibanga rihambaye. Kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye, ni ibanga rihambaye. Kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye, ni ibanga rihambaye. Haleluya. Uyu muririmbyi ndamukunda, yararirimbye ngo kugendana na Yesu ni ibanga rihambaye. Haleluya. Iyo ufite Yesu mu rugendo uba ufite ibanga. Haleluya. Kandi iyo uvuganye na Yesu uba ufite ibanga bw'icyo mwavuganye, kandi iyo uzi ko umufite ntabwo utinya aho ugiye guca, nta nubwo utinya urugamba. Imana ishimwe, ufashwe no muririmbyi, nanjye ndafashijwe. Imana ihabwe icyubahiro. Icyigisho mfite rero kiravuga ngo gutindana n'Imana. Haleluya. Muri iyi minsi umuntu ari gutindana n'umuntu akagira icyamukuraho. Utindana n'inshuti bikarangira ikugabiye inka, ugatindana n'inshuti bikarangira uyikuyeho igitekerezo cyiza, ukagendana n'umwizerwa nawe bigatuma aguguruka umwizerwa, akagukuraho warurangaye akagushyira ahantu heza. Ariko ndagira ngo natwe twatindanye n'Imana, natwe twumva yuko hari icyo Imana ije kudukorera. Ndi kumva imirindi y'Uwiteka iri kumbwira, numva iri muri njye, numva ijwi ry'Imana muri iyi minsi rimbwira ngo abatindanye n'Uwiteka baje gutabarwa n'Uwiteka. Imana ishimwe. Nuko umwana w'umuntu ajya atindana n'umuntu akamubona, ariko nawe watindanye n'Imana uje kubona Imana. Imana ishimwe. Reka dusome Rusi ibice cya mbere umurongo wa 6. Haranditse ngo bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu asubira iwabo, kuko yari yumviye mu gihugu cy'i Mowabu yuko Uwiteka yahagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Ava aho yari ari hamwe n'abakazana be bombi, aboneza inzira isubira mu gihugu cya Yuda. Nawomi abwira abakazana bati: "Nimugende musubire mu mazu ya nyoko, Uwiteka abagirire neza nk'uko mwayigiriye ba nyakwigendera nanjye. Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu." Arabasoma batera hejuru bararira. Arabasubiza ati: "Oya, ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu." Umurongo wa 16. Rusi aramusubiza ati: "Winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe, nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Amina." Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Dusomye ijambo ry'Imana, intego iravuga ngo gutindana n'Imana. Rusi yatindanye na nyirabukwe amukuraho umugisha. Mu by'ukuri, haleluya, Nawomi akimara kubona abahungu be bapfuye, yabonye ko nta kintu azamarira abakazana be, ariko yigira umugambi wo kubasezerera amahoro. Arababwira ati: "Mwagiriye neza ba nyakwigendera, none nimwisubirire iwanyu mu mazu ya ba nyoko mwibereye amahoro, nta kintu mbashinja." Ariko habonekamo ipfundo Rusi yari yarashyize mu mutima we, yari yaragambiriye yuko atazatandukana na nyirabukwe. Haleluya. Ariko nubwo nyirabukwe yamuhase kumusiga, ntabwo Rusi yamusize. Natwe twamaze kwakira Umwami Yesu, turamwizera, tugendana nawe, tubana nawe, dusengera mu bikomeye, dusengera mu byoroheje, mu mashimwe turamusenga. Ntabwo rero haza ikigeragezo ngo tuvuge ngo turamutaye, ahubwo tuzagumana nawe. Nimba yarakwishyura inzu ku kwezi kwa mbere, niba ukwa kabiri umubuze, wigenda. Haleluya. Komeza umutegereze, utindane nawe, kuko naza azazira rimwe, azishyura ugutaha n'ukwatangiye. Haleluya. Nimba Yesu waramubonye uri muzima, wirwara ngo uvuge ngo ubwo urwaye umutwe uramuretse, gumana nawe, atindana nawe. Haleluya. Uzamuvanaho imiti kandi uzahavukize. Nuko Rusi ngagumana na nyirabukwe, nyirabukwe arabarahiza, arabasoma bararira, ariko Rusi yanga kumusiga. Dusomye 16. Rusi aramubwira ati: "Aho wahereye umbwira kugusiga, unyinginga kugusiga, byihorere. Aho uzarara niho nzarara, aho uzajya niho nzajya, aho uzagwa niho nzagwa, kandi nabo bazaguhamba niho bazampamba." Imana ishimwe. Haleluya. Nuko Rusi nyirabukwe ngo areka gukomeza kubimubwira, aramwihorera. Hari ibintu byinshi twahuye nabyo mu rugendo bitubuza inzira y'agakiza. Hari amasezerano menshi twahawe dutegereza mwarasohora andi ntarasohora, ariko gahunda nta kizadutandukanya n'umugambi w'Imana, nta kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana, kuko twatindanye nayo ku bwa mbere, n'ubundi tuzakomeza gutindana nayo, kandi tuzayikoraho umugisha uzagera ku buzukuruza bacu n'ubuvivi, kandi uzatugeza no mu gihugu cyo twateguriwe. Imana ishimwe. Nuko Rusi rero agendana na nyirabukwe, bamaze kugera mu gihugu bari bagiyemo, Rusi yaje kubona umugisha, aza kurangira aje kujya guhumba ku mbuga Bowazi, birangira babanye, kandi akura umugisha kuri nyirabukwe uko nyirabukwe yanze kumureka. Nimba Rusi yarakuye umugisha kuri nyirabukwe, kuki wumva yuko Imana wakora utazayikoraho umugisha? Nimba Rusi yarakuye umugisha kuri nyirabukwe, kuki wumva yuko w'Imana ikuretse none aha ngaha? Nimba abantu batindana bakagira icyo bakora naho, kuki wumva ko Imana ikuretse gutyo? Imana ntikuretse gutyo. Ubu dukurikiye uri mu Rwanda, Imana iragukunda. Ubu dukurikiye wayizeye, Imana iri kumwe nayo. Ubu dukurikiye uri hanze, uri muri Amerika, mu Bwongereza, mu Bubiligi, mu bihugu bitandukanye, Imana muri kumwe nayo. Upfa kuba waratindanye nayo. Mfite itangazo rivuga ngo nimba waratindanye n'Imana, iraje kugusubiza. Wibona yuko yatinze ahubwo iraje, agira ngo urebe yuko uyireka ugatandukana nayo. Ariko mu gihe utatandukanye nayo ukomatana nayo, Imana irambwiye ngo ije kuguha ibyo wategereje, ije kuguha ibyo wasengeye, ije kugukiza indwara wari ufite. Uko wizeye Imana ntugiye mu bapfumu, uko wizeye Imana ntuyireke, ahubwo ngo wirwanirire ukayitegereza ugatindana nayo, akira gukira mu izina rya Yesu. Imana ishimwe, ihabwe icyubahiro. Nawe wari warategereje ubukwe ukabubura, Imana ije kubuguha kuko uticiriye inzira ngo wishyingire. Nawe wategereje Imana ukavuga ngo reka mfashe imfubyi n'abapfakazi, Imana nawe ushiye mu byawe ije kugufasha. Imana ishimwe. Imana ni data wa twese mwiza, izi ntege nke zacu, se w'umwami wacu Yesu Kirisito, Imana ishobora byose, tindana nayo ize kukugirira neza. Haleluya. Nta gahunda yo gucika intege rero uko dufite umwami twiringiye. Nta gahunda yo gucika intege uko dufite umugabo ukomeye. Nta gahunda yo gucika intege kuko dufite Yesu. Haleluya. Mu by'ukuri bakimara kumushyingura, ubwo yari amaze gutanga, ngo bafashe igitare bashyiraho, ndetse bashyiraho n'ubushishi, ngo baravuga ngo reka bakinge iyo mva hatagira uvuga yuko yazutse nk'uko yari yarabivuze, ngo bataza kumwiba bakabeshya. Ariko ntago Yesu yagumye mu mva kuko hari hariho igitare kiriho ubushishi. Yesu yavuyemo, haleluya, kuko afite imbaraga. Nawe uyu mwanya ndagira ngo dusangire mu ijambo rivuga ngo marayika se yicare ku gitare cyari kigushikamiye, cyari gifashe ubuzima bwawe. Ubwo gutindana n'Imana nawe ubona Imana bushyashya. Yesu aguhe umugisha. Reka dusenge Imana. Gahunda no gutindana n'Imana, kandi ukaba ufite ibanga uri kugendana mu mutima wawe, kandi ukaba ufite icyerekezo cyiza, kandi Imana ikunda abayo, kandi Imana nibeshya, kandi Imana niba yaravuganye nawe izasohoza ibyo yavuganye nawe, kandi Imana ikunda abantu batindana nayo, kandi Imana ikunda abantu bayibwiza ukuri, kandi Imana ikunda abantu bafite umutima umenetse ndetse n'umutima uboneye, kandi Imana ikunda abantu bagira ibihe byiza muri bo byo gusenga bagaha Imana akanya. Haleluya. Niba akanya umwana we mukaganira, hano Imana akanya muganire. Haleluya. Niba utinya icyaha kirandure muri wowe, gahunda ni ugukomeza. Imana ishimwe. Reka dusengere muri iri jambo, Imana ibane natwe. Ubwo gutindana n'Imana, Imana ibane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimiye Papa, turagushimiye Yesu, kuko waje mu isi ukabambwa tukabamburwa. Ijambo rirambwira ngo ubwo wari umaze gutanga, bamaze kugushyira hariya muri iriya mva, hari ikintu gikomeye bavuze, kuko bari bazi kuragumamo, ntabwo bari bazi yuko uvamo. Ariko wavuyemo, marayika yicara ku gitare, arangije kucyicaraho uvamo. Haleluya. Ubushishi bwari buriho wabukuyeho, igitare urakibirindura, urazuka, ugera ikuzimu, ukingura ibituro by'abera. Ko niko tuguhamagaye Mwami, twatindanye nawe, twemera umuntu wese watindanye nawe, utume marayika azabirindira igitare yicareho, hanyuma abone intsinzi. Uko twatindanye nawe, ngwino tugirire neza. Uko twatindanye nawe, ngwino tugirire icyizere, usoze ibyavuganye natwe, kuko watindanye natwe. Haleluya. Baba Mungu, kuko watindanye natwe, ngwino ukora igitangaza n'imirimo retusaraba mando tutayikontrerebo piskayando tutayabaya, kuko watindanye n'ababyeyi, ngwino bane nabo, kuko watindanye n'abagabo, ngwino basubize, kuko watindanye n'abasore, ngwino basubize, kuko watindanye n'abakobwa, ngwino n'abakecuru n'abasaza, ngwino basubize. Girira neza itorero ryawe, gira neza igihugu cyacu, gihe umugisha, ndetse n'abera bose aho bari bakwinginga, wumve gusenga kwabo. Rinda umuntu wese mu mwanya we, kandi watindanye nawe ubangukire kumusubiza akigutegereje ataragwa umwuma. Urakoze urakarama, nk'uko impara yahagira ishaka amazi, ko niko umuntu wese yahagira gushaka. Reka natwe tukubone kandi udukomereze amaboko, reka natwe tukubone kandi usubize ibyiringiro muri twe, reka natwe tukubone kandi ukomeze kutuba hafi no kutugirira neza. Dusabe umugisha umuntu wese udukurikiye aho ari hose, umuhe umugisha kandi uhindure ibyo bihinduke, kandi usabe umugisha umuntu wese watindanye nawe, umugire neza akubone muri iyi minsi mike, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen.